ndaje saka no muntu twatiri gusangira gacup. Nanga tinza kimeze gute? Twatirimo kuboya kimwe gicuma, cyari icuma twaje hara ku kiranguzo urumva. Na urawo yogabanwa bw'amazi. Iba maze kubanwa bubangiza mu bwonko. Ibyaba ari gukora naga babizi. Icyo nabakangurira nuko uzajya birinda kunywa ibintu bibarusha ubwenge mu mutwe kugira ngo ubuzima bwawo butatakara nk'uko yaratakaje ubuzima. Kwiyahura kuri iyi nzu y'inkundamahoro bimaze gufata indi ntera kuko mu gihe cy'umwaka umwe hamaze gutakariza ubuzima abagera muri bane naho uyu wa gatanu kubw'amahirwe akaba akuwe n'imbangukiragutabara agitera igihosho atarava kuri iyi si ya Rurema. Bamwe mu babonye uyu musore yiyahuye ndetse banashimangira ko yari asanzwe akora akazi k'ubukarani bavuga ko ngo yabanje gukorera amasiporo muri etaje ya kabiri ahacururizwa imboga n'imbuto ngarika akaza guhubuka ku cyuma akisanga hasi ari nacyo bashingira bavuga ko ataragambiriye kwiyambura ubuzima ngo ahubwo ibi byose byaturutse ku businzi. Yitwaga Gisaye nkora mu nkundamahoro hano mu isare ya mbere. Uriya mugabo yari umukarani akorera hano amanutse yasinze arya indimu abanza guceza iruhande rw'aho nkorera amanutse gato yurira bino byuma ho gato abanza kwitendeka baramubwira ngo aho ntacyo wawe ahita yongera amanuka yongeye kura bwa kabiri niho ahise ahanuka ajyana inda kwiramira biramunanira ntabwo yaragambiriye kwiyahura yari arimo gukoreraho siporo yayurira ibyuma bwa mbere akoma amashyi hari umudamu umubwiye se ko ntamwiteho ngo aho ntacyo waba ni hafi aramanuka yuriye bwa kabiri atendeka inda ku byuma amaguru ajya hejuru agiye kugaruka biranga agenda gutya ntabwo yari aje agambiriye kwiyahura. Ni ukuvuga ngo nyirizina uyu mugambi ibi bimubayeho ni impanuka ariko iturutse ku businzi ntabwo isida kubera ubusinzi ntabwo ari yo yagambiriye. Ubona hakorwa iki cyangwa inama ku bandi bose basinda bakumva ko bashobora kurengerwa kuri ibyo byuma bikabanyereza bagahatakariza ubuzima? Nyine ikintu bakora urabona urawe yogabanwa bw'amazi bamaze kubanwa bubangiza mu bwonko ibyaba ari gukora naga babizi. Icyo nabakangurira nuko uzajya birinda kunywa ibintu bibarusha ubwenge mu mutwe kugira ngo ubuzima bwawo butatakara nk'uko yaratakaje ubuzima. Yari umukarani hano mu nkundamahoro yakoraga utuntu tw'utuzigoziko niko yikoreraga ariko yakundaga kumbwira ko kuba hano mu Gasyata mushiki we atuye hano hakurya kunuza hariya hano ku Gisozi ariko nawe akaba nipfubye mukasa afite mukasa ariko akundaga kumbwira none yuko afite umuntu bafiri icyo bapfana hano kwa Mutangana ariko wowe kwa Mutangana ngewe ntabwo munsi nanone ntabwo nakakundaga kubibaza cyane. Inzoga yayinywaga kuko twakundaga kumubwira ati ntukajye ukunda kunywa inzoga dore unywa inzoga ukamera ukundi kuntu ariko ujya wihangana wera kujya kumera kunywa inzoga ariko mu kwiyahura kwe ngeze hariya mbona ngenza ahangaha mbona niwe kwiyahura ko asinze ukuntu yiyahuye ariko ababonye baravuga yuko ko yihora atabishaka. Ni nacyo bahereho bavuga ko utubari twitwa ku kiranguzo dukora muri ino nyubako y'inkundamahoro tuzwi n'ubuyobozi nyamara tugakingirwa ikibaba ari two ntandaro y'abakomeje kugenda batakariza ubuzima muri iyi nkundamahoro ngo dore ko zino nzoga yihenze muri zo iba igura amafaranga 250 kandi ubwonko za 2500 nizo zirimo kubatera kwiyahura se ahubwo ari zo banywa bagahita basa hakorwa iki se ngo abantu baracyo tubari se kuki dukora kandi bavuga ko tubari tudakunda ni uko ari mwebwe mutabakurikira kwiyahura no ku mitima yabo. Buri muntu wese aba afite ukuntu abitekereza ku mutima we ntabwo wabibonye se wowe uriya muntu yaje nyine abikora kuri nawe ntacyo bitwaye nyine nagenda. Wari usanzwe umuzi? Yakoraga iki? Ni umukarani. Yari umukarani. Bamwe bati yari yasinze ese koko yari yasinze? Baramubeshyera hari umuntu basangiraga nawe umva njyewe uriya muhungu twaturi kuba ku kiranguzo warahirya ku kiranguzo hano hirya urumva noneho njyewe nenda ngatanga wizemo hano ngiye harajya ku kiranguzo mba ndahamusanze kandi yari muzima noneho mvuye kwa Mutangana najya kwa Mutangana njya ku Kinyoni none ndagarutse none ngo mbone ngariyahuye ariko ahubwo ubu nibafunga kabari karimo hano katazwi nibagafunge ureke n'ingibi zongera kubaho kano kabari karimo ahangaha k'ikiranguzo nibagafunge
ubundi reke bizongera kuba hose nako musanga mukanye n'ose twaturi kumwe niko hamagara gikwatu uri usuri kingora fane zitwara imizigo hano n'usanga gete nkubwira nkubesha ngewe n'uri waruka yawe rwanwere hano ariko izo aho hatu aha harangurizwa izi nzoga ngewe harangurizwa byoma oya na gacunga umuntu ni byoma na zira za tanga wize nge ni wo musize izo nzoga zaho ziba zigura ngahe oya abiri tano sanga ni muri mutubuto mwese neze mbase zira zigura 800 yenzi kagura igihumbi bivuze ngo ako kabari gafunzwe amahoro hano mwe hundo muraboneka uriya muntu nge kandi reba na wawundi wa mbere wagiye urumva se na wawundi wa mbere wagiye yamanukiye muri kane kandi nawe ntitwe turi gusangira nyine rwose kwa mwe byuma yo kutima we katimanitse hariya ngo kabari ku kiranguzo n'abagafunga ako kabari arabeshya ubuse abiyahura bose bivuge ko ariko ko kabari karahari anga arumuto arumuto twishye cyane n'aho zitubari abantu bose biyahurira ngo nako kwenzeka babanywe aho ko wenda ribini bose bibazo nangaho ariko nagari inzoga nagari inzoga muyobozi njye gusabwa ijambo rimwe reba uyu mukobwa uyu nguyu urimo kumburanya njye duhuriye mvuye ku kinyoni nakambaye njye duhuriye ku kiriro mvuye ku kinyoni arimo kwiruka nkambwira ngo mu nkunda amahoraga uyu muntu ndamubwira ati tunyure hano tujye kureba uwo muntu uwo ari we ariko ndaje nsanga ni umuntu twatiri gusangira agacupa mwanywaga inzoga imeze gute twaturimo uboya twinyweraga icyuma cyari icyuma twawujya hara ku kiranguzo urumva yamubwiraga ko afite ikihe kibazo ubwo basangiraga yakubwiraga ko afite ikihe kibazo ubwo basangiraga nta kibazo na kimwe yari afite ni pasiteri yesu nashimye yesu nahimba ni pasiteri ivugisha umukozi w'imana ngino nzu ifite abazimu ni ukuyisengera oya ubundi abantu nibo bafite abazimu ntabwo inzu igira abazimu pasiteri mbanze mwusobanurire njye ni umukozi w'imana mbanze mbasobanurire abantu nibave mu byaha bakire umwami n'umukiza kuko turi mu bihe bya nyuma turimo ye bya nyuma niyo mpamvu ikubyira ibyaha byabo bazimanika abandi bazicana turi mu ngeso mbi abantu niyo bave mu mwijima bajya mu mucyo izi ni ingaruka z'ibyaha abantu barimo inzu usigira abadayimoni cyangwa abadayimoni bagira abantu ngenda avugisha ukuri nk'umuntu ukorera imana abantu nibave mu mwijima bagane mu mucyo bakire umwami yesu bakizwe izi byose ni ingaruka z'ibyaha umuntu ashaka kwicana cyangwa akimanika inzira irarengana ibyo ngibyo uvuze ngo mu minsi ya nyuma bazigahura byanditse he yavuze ngo mu minsi ya nyuma bazaba bikunda ibi byose nkubwiye ko ari ingaruka z'ibyaha ntabwo mvuze ko ari mu minsi ya nyuma ndavuze ngo bazaba ari ingaruka z'ibyaha bakora ibyaha bitandukanye none ukabona hakorwa iki kugira ngo abantu bareke kwiyahurira hano njyewe nkubwije ukuri nuko umuntu wese yasenga niko abantu bava mu byaha n'ubundi ashaka kutimanuka ku inkunda amahoro akazimanika no mu mujyi ahandi akimanika n'andi hose ari amatari neza mu ntara n'ujya wumva abantu biyahuye izi ni ingaruka z'ibyaha ni ingaruka z'ibyaha ibyo mvuga ni ukuri ubwo ni nk'ibihe byaha urubyiruko rwinshi ruri mu byaha bari mu busambanyi bari mu businzi bari kunywa amatabi bakica mu bwonko bashobora no kunywa ibyo biyaruyura mutwe bakimanika mu itaje atameze neza mu mutwe yanyweye ibitabi inzoga byose yarangiza akamanuka kubera yuko aba yiyishe urumva ko aba agana ahantu hatari heza ariko muri bibiliya haranditse ngo uwiyahuye ntashobora kubona ijuru nta n'ijuru nese undi abona ijuru gute kandi ari gukoreshwa n'abadayimoni abadayimoni bagomba gushya niyo mpamvu urubyiruko ndari kurukangurira kujya ku mwami yesu rukakira izindi mbaraga rukakira imbaraga imbaraga z'umuriro rukakira agakiza bakava mu byaha bamwe bavuze bati hano keretse nibahabagira ikimasa bakagangahura ino nzu wajya ibyo bavuga byose ni ukubeshya
nuko akira umwami Yesu nuko yakudukiza muri ibibazo byose turi. Nta muntu kijya mu muhanda. Nta muntu kijya mu muhanda. Babagiki basanga baganguri hehe. Oya, nibakibange. Nibakibange. Eh, hakorwa iki? Hano hantu ikintu cyakongera papi. Njyewe nitwa Andre. Ahantu mu by'ukuri njyewe mbona nagari pirindi. N'inyubako yarengana. Ahubwo njyewe nzeka ko bino bintu ari karande. Ni imitekerezo iba mu muntu ugiti cye kagomba kwiyahura ikindi kagomba kwiyahura nta muntu waba ufite ubwenge muzima ngo azangaha ni ibibazo byo mu miryango ibyo muri karande noneho bakora iki kuko iyo nzu wumva babaye batanu hakorwa iki ngo abo bantu bagabanyuke bagukomeza kwiyahurira mbo iki urakoze cyane hari urugero natanze hano nk'uriya mukobwa urara muri etaje ara hejuru hariya buriya muntu uriya muntu yari yagerageje kuzamura gatoya bazamura none ku buryo umaze gupanda bakavuza induru agatabo mba gutangira hasi bakamufatira hasi bakamufatira hasi atarageza hejuru urakoze cyane mbona bimeze bite nitwa Muhawenimana Marie Rose ku bwanjye mu majwi y'abantu benshi batandukanye ntabwo hakitwa mu nkunda amahoro habaye mu nkunda amaraso kuko niba umuntu wa mbere amanutse uwa kabiri uwa gatatu ntabwo ari byiza bayitekerezeho bakaze umutekano niba hari sekirite nkeya bazongere banaganiriza abantu bazikoreramo n'ufite stress yatewe n'icyo kiranguzo akigabanye agashe no kumenya imyitwarire agira mu kazi kiwe niba akazi kanarangiye atahe n'icyo kiranguzo akigure agitahane akimwere ariko ngo kubera ari utubari duciriritse tugurisha make niyo mpamvu ngo basinde ntabwo aba ari byiza utwo tubari natwo badutekerezeho bagende baganirize ba nyiratwo kuko ibintu bibaye inshuro eshatu ngo ngutumane amazeyo ngo nawe utubwire uyu muntu iyo aba ashaka kwiyahura aba yagiye aho abandi bajya none kuva yiyahure mu itaje ya mbere mu isikariye ya mbere urabona hari gahunda yari afite nzima njye ndabona hari nk'ibintu yari afite mutwe akaba yasinze njye nuko nabibona urabona hakorwa iki kugira ngo abantu bareke gukomeza kwiyahurira hano ahantu ndabona hajya abasikiriti iyi taje bayifunga dore irimo umudayimoni watumye abantu baza kwiyahura umudayimoni arahari ahubwo abantu basenga bahasengera aha hantu cyangwa se bahafunga ntutume abantu biyahura abantu bose bari kuza kwiyahurira aha hantu abantu batatu abantu batatu ni batatu kandi bose ni abapapa urabona ko hari satani yateye mu bapapa pe ni satani yateye mu bagabo urabona rero icyiza ni uko bahafunga bakaba bahafunze rwose ariko ambiranse itabaye bwangu ntabashije kwasa ntabatakarije ubuzima ntabwo tubizi nimba yapfuye kuko natwe ntabwo turi kubasha kumukoraho ntabwo ambiranse yaza kumutwara kuko ambiranse ntabwo itwara abapfu aracyahumeka ntabwo twizeye ko yabaho uriya muntu yazahaye ntabwo twizeye ko yabaho urabona ko kwikubita ari ahantu birakomeye ahubwo niyo bamugiraga vuba bakamujyana uragira uti hano hantu impamvu yiyahuriye ahantu hato yiyahuriye muri kangahe muri kabiri hano ni muri rimwe ni muri kabiri harahe hano ntabwo babara hano baraguhereza hejuru baraguhera hejuru kwiyahura kuko bigenze bite mwari musanzwe w'umuntu reka reka kwiyahura kwiwe wasanga ari nk'intuze ari nk'ikibazo yaragize cyangwa afite inzoga yanyweye hagati na hafi ugasanga ari yahuye ni ubusinzi bwamuteye ni ubusinzi kabisa nta kintu kabisa ni ubusinzi urabishingira mu cyi muvuga ko yaba ari impamvu zo rero se yaba ni ubusinzi cyane kabisa kuko nta muntu ufite nta kintu akaba yashwanye n'umugore wiwe ugasanga yashwanye n'umugore byatuma yiyahura ndetse nuko ajya kureba abantu batandukanye benshi na benshi usanga biyahura kubera abagore be ngo bashwanye tuvuga neza iyo nkingi rwose bazizamuye none se uyu ubona hakorwa iki kugira ngo ino nzu bo gukomeza kwiyahurira ikintu cyakorwa ni uko buri hantu hose haba hari abasekirite nta kindi cyaba gihari ikindi kintu cyadufasha hakaba hari abasekirite ziriya nkingi nibura bazazizamure bazizamure bahafunze bahafunze nta muntu wazongera kwiyahura kuko haba hafunze ntabwo yaca mwa ziriya giriyaje uyu wiyahuye mwari musanzwe mumuzi ntabwo twari tumuzi izi nzoga zizwi nka dunda ubwonko bavuga ko ubuyobozi butagize icyo bukora ngo zibe zabasha gufungwa cyangwa se zihagarikwe ngo uyu mubare uzagenda urushaho kwiyongera umunsi ku wundi w'abashobora kuzatakariza ubuzima muri iyi nyubako
ubwo twakoraga iyi nkuru icyaba cyateye uyu muturage kwishaka kwiyambura ubuzima nubwo yakuwe ari imbere cyari kitaramenyekana kuko hari hagikomeje ibikorwa by'iperereza BTM TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu nyubako z'inkunda mahoro akomeje kwiyaburira batari bake Ndindahiro Valens Papi Jabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Jabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gere Jabo Life Center baguhe amani uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha umuti ufasha abagore kongera ubushake Jabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru ahorohe buri wese kuhagera wanahamagara kuri 0 7 8 4 37 3